Bakubaza iki? Bambaye Nkanjye nihagarara, nta kintu bambaza njyewe utabizi. Sinababwiye, sinababwiye, sinababwiye. Mutabare, ingara perezida iravuze, mutabare, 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 yego ye. Uruse kandi ko ruje ruri Inka perezida irabuze. Inka perezida iravuze, none wowe urahunga buri muntu. Inka ya perezida ibuze mu bwoko buhe? Dore hariya hepfo, bajye kureba. Njyewe narakwiyamye kuri buri kwabira ku musozi wacu ntaziwe. Mbese niba ibuze ni ngombwa kujya gutaza gutabara? Intama ya perezida ivuye muri perezidanse iza kuburira hano. None se ntabwo wowe wabyumvise? Je kwabiririra higira iyo mveve. Oya, ngwino tugende kugira ngo ujye kureba ukuntu byagenze. Wajya ugenda uje kuzana abandi nanjye. Oya, ngwino tugende do. Ahubwo reka yisohorera agatebe nzane ntegereza abo bana. Ngaho nyumvira kandi. None weho urahurudutse, inka ya perezida ivuye muri perezidanse iza ahangaha. Kiba wagiye kiba nawe waje ukajya gutabara ukareba ukuntu byagenze. Cyo uje gutabaza abandi nje kandi. Ah, oya. Uba wicaye aho ngaho umaye turebe noneho ukuntu biraza kugenda. Reka nzane agatebe kanje mbe nicaye aho. Uba wicaye urebe noneho ukuntu Ndeba biraza uraza kugenda. kungurira ibyimbo byanje. Turaza kureba. Sha. Yego. Babaza. Kanuka noneho kadutegeze noneho turebe. Gategereza. Kadutegeze turebe. N'isoni mugiye kwigira abamotsi ku ngufu, mwabaye imbwa, mwabaye None se sabaga. Abanyarwanda ntabwo ari ngombwa kugira ngo umuntu abatabare? Inka ya herenye, inka ya perezida, inka ye ivuye muri perezidansi iza ahangaha kwa Kanyini. Mbwira kandi, none se kuba yabuze si ikibazo? Barahwere gusa. Inka ya perezida irabuze. Nka perezida? Perezida, nka perezida? Inka ya perezida. Perezida wa? Perezida se ntabwo umuzi wowe? Kareka, perezida, nka perezida nawe, nka perezida wowe. Ntabwo izajya ibaga hariya hepfo. Ko warasaze, ntabwo nasaze. Cyangwa perezida ibaga hepfo. Nawe kugira ibyo bintu bivuga nta bwenge ufite wowe. Ah, oya da. Nanjye nari ndimo gusakuza kuvuga ngo inka ya perezida nanjye ivuye muri perezidanti ngize hano kwa Kanyini, none ndi kumva abantu mu misozi hose bahuye. Nakwitonda ahubwo nanjye ubu ndi kumva umushyitsi utangiye kumfata. Ntabyo guhurura, ntabyo. Ubwo basura he kugira ngo aba perezida wawe? Ari igihe babajyana. Bande se? Ariko nta n'umuntu n'umwe watujyana twe. Namwumvishije ko imidugudu yose yakoranye. Imidugudu yose yakoraniye. Imidugudu zose zakoranye, zose, zose. Mbese ibyo ndi kubabwira, ibyo ndi kubabwira. Byabereye. Byabereye hariya hepfo. Hepfo, mwari nta bwenge ugira. Hariya hepfo mu Gahoromani. Hano ni hepfo, ni hepfo, ni hirya, ni hepfo. Mu Gahoromani naho uzi? Mu Gahoromani ndahazi. Naho Ntabwo ngaho. ariho nakuriye, ko nanga za Naho perezida ngaho. zahororewe. Wasanga ari yanga yari irimo umucamo bajanye. Ariko abantu b'abakecuru njyewe baranyoberaga rero, nkawe w'umukecuru. Data, njyewe Ubwenge ndi bwawe kubyumva. bwaragenda. Ahubwo mwaza tukagenda natwe tugatabaza tukabimenyesha izindi midugudu Abo zose. ni abantu b'abakecuru, gukura kwabo iyo bagiye bagendaga bari gukura, aho kugira ubwenge buzamuke bugendagenda buri gucurama nabwo wowe uri kubyumva ibyo cy'igisazi. Hari igihe babatambikana. Umuntu ari kuvuga ni nta kuntu imidugudu zose zaba zakoranye ngo abe ari twe dusigara, natwe tugende n'ukuri tugende. N'iki nzanye nacyo n'iki ngiki ubu kivuye kugira ngo kibe kikumbwira gutya? Oya, aka kantu ni Aba nawe ubu umva. Wotekereza ku Njye nawe turazanye, tugomba gushyira hamwe, ntabwo tugomba Nyine kugenda dushyire hamwe nk'abantu. tugende, dushyire hamwe tugende. Nyamara ahubwo mureke mbabwire aho mvugiye aha. Ubu se nibagenda Kiba natwe twirutse tukaja guhurura mu bandi. Ahubwo haguruka tugende. Ahubwo mureke. Ako nimugenda muragenda mwenye. Turashaka. Inama ni iyihe mugiye kongera kuganira? None. Tujya kugenda natwe turi gutabaza ko inka ya perezida mu rucamo ibuze, yabuze. Uyu mwana urusazi mani. Ahubwo muze tugende, muze tugende. Bane tukagenda. Mumvira aha tugende, mumvira aha tugende. Ahubwo tugiye kugenda natwe turi gusakuza mu iyi turagenda. Mani wowe waturutse ni hehe? Ni hariya. Ah, ni hariya. Perezida irabuze, irabuze, irabuze. Muratabare, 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 yego ye. Urukuja hehe ikidomoro gisize wewe? Mbese wowe waje tukagenda. Kandi uzi urukuja wowe wakigwa. Ngwino tugende, ujya tujya gushaka. Ariko weho uri kubura kujya gushakisha. Ukwiye kujya gushaka. Ntabwo ni weho uyizi, ntabwo ni we uyizi, ni weho uyizi. Wasanga ari wowe yize. Mwasakurije mani. Wasanga ari wowe. Amatwi mani. Rero aho gituje gutabara inka ya perezida. Niba ugiye kunkoraho mwamani bakabona neza witonze kugira ngo umwana kunkoraho we wowe wagutegera ariko nje nawe ukujyana ariko bana kujya ugumya kuresha ibyo ndagukubita je Wasanga iki? Reka tukakikorera. Witwa Ben, none si ibyo uri kujamo? None si kumva ntayabuze. Nayabuze ni nawe bikubwiye ngo habuze inka. No siko. Twebwe nta nka twabuze. Wawe uhoreye mu mugezi wa Nyagahondo, uri kuvuga ko nawe uri perezida, none uri kwitaba. Nafunga amatwi bana aho mwana n'umutwe mwarekeraho ibintu muri gukora murabizi. Wowe ushaka gutabara wasanga ariwe witwaye. Tugiye gutabara. Mushaka mwaza kino tukagitandukana, kuko hari igihe aricyo Tukagitwara. kiregera. Mufite ahantu mujyanye. Muze rero njyewe mbatimbura inama, iki ntabwo kiratwikuramo, kandi nka ya perezida twahoze turi kuyishakisha, none ageze hano araduhindura, ahubwo twagifata tukavuga ko tugifashe aricyo kiduhindura. Ufatanye, ufatanye. Twakijyana rero. Rero mugifata tukijana. Mureke tukijyane. Mugifate. Tugifate. Mufate tukijana. Kirabuze uje uri guhurura n'iyaga utari kunywa kuba ya perezida. Yanyu niyabaga irahebye amuca akanyura. Nahoze ndikumvira radiyo ko ntabyo bavuze. Bari bagera ku baragavuga saa babuze. Ahubwo si cyo gitekerezo niwe wakibahaye. Wewe baje bari gutabaza inka ya perezida, tubonye imidugudu yose yateranye, natwe turavuga tugomba guhurura mu bandi, bakavuga ngo nitwe twasize, none ururwana turi kurubwira ahubwo rukanga, niyo mpamvu twarufashe tugihanije, ariko rwababwiriye. Amakosa ni aganje, amakosa ni aganje ujyanye. Nari ngo niteme nyamuzasabera naho Inka ya perezida. Hari agatebe nta hantu nanyuze, nta hantu mwabonye. Wewe twahoze turi kugenzura dusanga koko ahantu yabaga yabuze, niyo mpamvu natwe dushaka kutabaza kugira ngo inka ya perezida tuyagaruze. Nari nayo ntabwo nari. Yaba ari rwa Rudoviko rwapfuye nabyo baryama. Nayo ntabwo nari kuza, ahubwo se ni nde wahuruje bwa mbere ngo mukubite, kuko ntabwo yampagurukiriza mu rugo ubu, kuko iyo nka nimba yabuze yabuze. Natwe twasanze bimeze, ariko mwaje murareka kuyigira mwese muri kwigira ibibone, mukigira ibigogi, mukigira ibihimane, inka ya perezida iramwica. Ba rero igihugu kidakubita imbwa cyo rahise, ni wowe utangiye kumbwira kuko bwangiye. Ibeshe, ibeshe ngo ukore muri ayo. Ni wowe utangiye kumbwira gutya. Ibeshe ukore muri ayo matama neza. Ajya ngo Izo nikubaza. mare zitandaguze ubone usigaye wambaye uko wavuye. Ariko rero. Bikinisha nangwa uri igisambo muri byo byarengeje inka ya perezida. Ntabwo uzi kureba igisambo ngiki. Oya. Nanga mwakatagiye. Igisambo. None weho uri kuvuga ugize ngo ni Rudoviko, ngo ni ibiki, niyo mpamvu yabuze mu bigenda inka ya perezida. Yewe, hari ibintu ndi kureba neza. Uri kuja, uri kuja. Hari ibintu ndi kureba. Uri kuja, uri kuja. Uru runtu mwatandukana. Kujana kwa perezida agasobanura hirya ya ubu ni uruteye uru rumaze guca rufatwa. Urumva? Yama wicare, yama wicare. Kureba ukuntu nanca neza ukaba Ubonye bazigira ngo tengenekene. Sinzi ibintu biri kunywa. Baryo. Wabona. Ubonye n'umusaza kugira ngo tengenekene. Yewe. Sinzi impamvu mwebwe mugira ngo ntabwo ntabwo mushaka kumvikana. Ntabwo mushaka. Ariko Murebe udashaka kwiruka. Ari kuvuga, ari kumanukira muri kubona mwagifata. Abanyafurika nakarakaresha n'ingingo y'ingeneke. Mwebwe ariko se uri kureba neza ukabona abantu bose bari hano ari Njyewe ndi kubabwira ngo njyewe ndi mukuru n'akazike murazico muri mugifata mukizane tugiheke tukijyanire perezida. Tugomba kukijyana. Ntabwo umuntu umwe ntabwo yatsinda. Ariko mwafata mukaruheka ibyo ubwo nibwo rurabatesha mufata muruheka tugenda. Umuntu umwe ntabwo yatsinda abantu batanu. Mugiterura ariko mugiterura mugiterura tukijyanire perezida. Mureke nijane. Igisambo bakijyanaga neza, igisambo nicyo cyakaye. Ariko aba bana batagira badahaga abantu. Murujane murujane. Muri kureba. Niyo jana akabati. Mwagiye muruba, mwagiye muruba abana b'iki gihe mwe mutacubahana abana. Ndavuze ngo siba siba. Usanga iki gihe sose ibyo bisigaye birakora amafaranga kasazira musa n'urwaga. Aba mu murenganye, urifata umurenganye. Raba umva uragasazira mu isanduku none ayigushizemo aka kanya. None mwaza mbeshe he? tukakija. Mbeshe he? Mwaza tukakija, mwagifata tukakija. Uyu muntu ukora atameze nk'umuzimu gwo mwiri. Ahubwo ni weho umeze nk'umuzimu watorotse ibintu. Urusaku rw'abanyafurika rwo kwisha umwana w'Imana na nubwo ari abagizi bamutangaje. Buriya ni uko njyewe nta imbaraga pe, ubu njye mba nakigejeje. Wajya uramenya ko ushaje, wajya uramenya ko ushaje. None mwamwikorera uretse abacika noneho ndebe ko atari mwe we ndatangira. Oya, bambaza iki? Bambaza hanze nihagarara. iki? Bambaza njyewe kabiri. Sinababwiye, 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 sinababwiye ukizane uri kubona. Yari mwajyana. Yavuze ngo murambike hano ingegera, murambike hano ingegera tuyere. Uriya mwawuzi, mwawuzi ngo ni ngo mukubite ingegera mukubite ku. Ngaho mfata n'icumu, mfata n'icumu, wa mufate n'icumu ntariko mufate. Twirukanka, twirukanka. Ariko uri gushinyagurira nk'umuntu wakuze.